bwanduye. Nyagasani Yesu n'abane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu yongera guca umugani awucira bamwe bibwiraga ko ari intungane bagasuzugura abandi bose. Nuko aravuga ati abantu babiri bahuriye mu ngoro baje gusenga. Umwe yari umufarizayi, undi ari umusoresha. Umufarizayi aremarara asengera mu mutima we avuga ati Mana, ndagushimira ko ntameze nk'abandi bantu b'ibisambo, b'abahemu, b'abasambanyi, mbese nk'uriya musoresha. Siba kurya kabiri mu cyumweru, ngatanga 1/10 cy'ubwungo rwanjye rwose. Umusoresha we yihagarara kure, atinya no kubura amaso ngo ayerekeze hejuru, maze yikomanga mu gituza avuga ati Mana yanjye, babarira njyewe umunyabyaha. Ndabibabwiye, umusoresha asubiye iwe ari intungane naho ureka undi. Kuko uwikuza wese azacishwa bugufi, naho uwicisha bugufi akazakuzwa. Iyo ni Ivanjili ntagatifu.